Ibihe byiza kuri mwe mwese munkurikirana umunsi kundi kuri Davy Rwanda. Tudatinze reka dukomeze n'inkuru yacu y'urukundo ya NAOMI ndetse na FIDERRE. Igice cyacu cya kabiri. Aho duherukanira mu gice cya mbere duherukaho FIDERRE yari amaze kuba yagonga NAOMI. Nuko FIDERRE yahise kahamagara ndetse ahamagara inshuti ye yitwa Simon. Dore ko FIDERRE yari umudogiteri ndetse ukomeye mu bitaro bihambaye cyane. Yahise ahamagara inshuti yiwe rero kugira ngo ibashe kuba yaza maze izane ambulance babashe kuba bajyana NAOMI kwa muganga. Nuko agihamagara Simon yahise kamubwira ati se FIDERRE we none ibiki bikubayeho ese iteka ryose urugonga koko. Ati Simon kano siko kanya ko kubiganiraho rwose mbabarira. Ahubwo ndakwinginze nimba uri ku bitaro zana ambulance vuba dore ko twafata uyu mwana w'umukobwa rwose tukamuzana ngaho kwa muganga tukareba ko twarokora amagara ye. Ati okay ntari bari ko bro narakubwiye rwose nakubwiye kugira ngo ujye witondera iyo modoka yawe uburyo yitwaramo ubwo ngubwo umwana buzuzima none twamenya tubisobanura rute kandi ubike neza ko rwose iyo ngiyo yari accident ya gatatu tumaze gukora muri uku kwezi. Ati no Simon zana ambulance rwose ibyo ngibyo ntabwo bikenewe kano kanya. Nuko Simon yahise kaza ndetse mukuza bahise ko bafata NAOMI bamushira muri ambulance baramujyana. Gusa Simon yasigaye aho ngaho ndetse asigara aganira na FIDERRE. Gusa tugarutse ku ruhande rw'inshuti za NAOMI Shadia ndetse na Ange bakomeje kuba baganira ndetse baganira bavuga ko ibintu bakoreye NAOMI atari byo. Atari ko Shadia nubwo twirengagije NAOMI rwose twamwirengagije kandi yaradukeneye mwakira gihe pe. Ubu sinzi ahantu yerekeje kuko urabizi neza nyine twamwiriho kandi twakabije pe. Kandi yarabizi neza rwose kandi twe inshuti ziwe gusa afite. Turangije natwe turamwerimina tumwereka ko tutamukeneye sha. Twakoze ibintu bitari byiza pe nuko ntacyo twabihinduraho gusa bira ibintu twakoze ntago ari byo muvandi. Ariko uransetsa rwose. Nge Shadia ntabwo njya nicuza ibintu nakoze buriya Ange. Buriya nyine bira nakoze n'ibyo nabonaga byari bikwiriye. Kandi rwose yarabikwiriye no siko namubwiye ngo akure miliyoni ndakabyanga uri kumva nari kubigenza gute. Ese ubona twebwe dufite amafaranga yo kuba twamufasha kwa twarira uriya mwana. Erega Shadia nyine nuko twabyirengagije ndetse tukanga kubivugaho cyane gusa rwose natwe urabizi ukuntu twagiye dukora ndetse muzima twagiye dukuriramo sha byagiye bigorana ariko tukabaho ariko nabonaga nanjye iriya nama yo kuba yakuramo inda atari yo pe kandi nawe wabonye ko yayitsimbarayeho rwose yanze kuba yayikuramo. Mureke rero mureke rwose mureke abone ibyo yakoreye nimba yanze kuba yayikuramo rwose uzanyine ugiye kureba ibibazo bigiye kuba byamubaho tu. Gusa FIDERRE we na Simon aho bari Simon yakomeje kuba yaganiriza FIDERRE ati FIDERRE kuri ya mwana mbonye yakomeretse cyane kandi ashobora kuba yaviriyemo imbere kuko icyo mbonye cyo nta maraso yigeze ajya hanze rwose y'umubiri we rwose wagira ngo nta kibazo afite kandi urabona ko already ubu ngubu yamaze kuba yajya muri koma. Sinzi uburyo biri buze kuba byagenda rero. Sha Simon wintera ubwoba pe wintera ubwoba kuko ubwoba afite burahagije uriya mukobwa rwose ariko niwe waje witerera mu modoka pe. Ndabyumva nyine niwe waje witerera mu modoka ariko sibyo bisobanuye iki ndetse ibyo bivuze iki koko. Oya se kandi ubwo se koko ubwo sibyo kuba yavuze yiterera mu modoka kugira ngo leta irabireba cyangwa irita ko ari we rwose waje barakubaza impamvu rwose utabashije kuba wamubona ngo ugende gake kandi rwose kuntu wamugonze ikigaragara cyo wirukankaga cyane. Ariko shawaretse se ari kubura kwiruka gutewe ko nari nakererewe ku kazi. Ariko Shafide wajya ureka kuko wakererwa rwose ku kazi ntabwo biguha imbaraga zo kwiruka mu muhanda bigeze kuri ya pe wakabije wirukankaga cyane ariko ndareka dusenga Imana hari rwose ari buze kuba yakira. Nuko FIDERRE bahise kuba bamuhamagara ku bitaro ndetse bamuhamagara bamubwira ko rwose akeneye kugira ngo abashe kuba yavura umurwayi dore ko FIDERRE yari umuhanga cyane ugereranyije na Simon. Ati Simon barampamagaye rwose kwa muganga barankeneye ngo hari umurwayi ushaka kuba yahabwa ubufasha. Ati okay ahubwo subwo ngo turi buze kuba twagenda polisi taraza kugira ngo ibanze igire ibyo tubaza. Baya rwose nta mwanya mfite wo gutakaza tugenda tujye kwa muganga nje nimara kuba navura umurwayi nta kibazo ndaza kuba najya kwirega rwose kuko bera n'ibintu bibaho ndetse bisanzwe ndaza kuba najya kwirega ubwo nyine ibindi tuzaba tubyumva nyuma. Ati okay sa rwose nta kibazo. Gusa kwa mama NAOMI nubwo yari yirukanye umwana we yari afite agahinda kenshi ndetse yari yicaye mu cyumba ari kurira ndetse yicuza ibintu rwose yakoze. Ati koko mana ngubu koko nibiki nakoze kuba nakirukana umwana wanjye nibyariye koko kandi nanjye nzi ko ndi umuntu mu bintu byambaye ko nanjye byari kumbaho ubu koko se NAOMI yagiye he mana yanjye. Gusa kiri muri ibyo papa NAOMI yaraje ndetse mu kuzamusanga ari mu cyumba yihebye. Ati se mugore mwiza ko wihebye ndetse wababaye byagenze bitari ikibazo wagize hari wakuvuze kugira ngo mbashe kuba najya guhangana nawe. Oya se kandi rwose nawe uri gukabya pe papa NAOMI uko ajya ngo ndi umwana muto uri kutetesha koko. Rwose mama NAOMI urabizi neza n'inshingano zanjye kuba nagutetesha none se ubwo koko ndagutetesheje natetesha ndi ariko ujye umenya ko uri umugore umwe mfite kuri iyi si kandi rwose urabizi neza mama NAOMI ntawagusimbura.
yego rwose papa Naomi ndabizi nta wasimbura, kandi uko ubona ko rwose nta wasimbura nanjye nuko mu buzima bwanjye nta wundi mugabo nakemera gukundana nawe uretse wowe. Yego rwose mama Naomi tujye dushimira Imana ndetse tuyihe icyubahiro rwose yo yaduhuje. Yego rwose papa Naomi Imana yaduhuje niyo gushimwa ndetse niyo gusingizwa. Gusa nyine papa Naomi ndi kumva mfite ikibazo ndetse ndi kumva ndemerewe, sinzi uburyo nabivugamo. Oya se kandi mugore mwiza, ni kisa cyatumye kandi uremererwa? Hari ikibazo ufite se ukaba utambwiye? Oya rwose papa Naomi, kuva Naomi yaba muri runo rugo rwose ndi kumva ndatekanye, ndi kumva ndafite amahoro. Ndi gutekereza ku ntono twamusohoye nk'umwana udafite umuryango nk'umwana. Papa Naomi twakoze ibintu bitari byo, sinzi wenda wowe uburyo ubyumva ndetse no kubitekereza, gusa ndi gutekereza ko dushobora kuba twakoze ibintu bitari byo. Oya rwose mama Naomi, ahubwo se ukivuga ibyo ngibyo uranyibukije, kuko biri seriye Naomi waje guhita kumureka aragenda ndetse ntabwo yigeze agaruka. Yego rwose papa Naomi nyine ntabwo yigeze agaruka, kandi na nomero yo nayihamagaye rwose kuva kare ntabwo yigeze icamo. Ati oya se kandi uzi ko mwana wanjye ari seriye ko yese kagenda? Oya rwose papa Naomi nawe dusubije amaso inyuma ukurikije ukuntu twamusohoye, ikigaragara cyo yari yamaze kubona ko twamucireho iteka pe. Menya yatekereje ko rwose nta bundi bufasha bwacu akeneye, ndetse yatekereje ko rwose tushobora kuba nyine sha papa Naomi sinzi uburyo nabivuga, gusa ndi kumva mbabaye. Oya mugore mwiza wisagwa n'agahinda ndetse reka kareke kuba kakuganza, reka turaza kuba twamushaka. Gose babashuti biwe nta nomero zabo ugira ngo tubashe kuba twamuhamagara ndetse tubaza amakuru, wenda ashobora kuba baza hari cyangwa aribo bagiye ndetse bari kubana nawe. Ati papa Naomi rega biraguye muri iki gihe, urabizi neza ko amafaranga yabuze kandi abantu bose rwose basigaye barabaye banyamwigendaho. Ubwo rero sinzi neza ko umwana twanze twe twamubyaye, sinzi ko inshuti ze zabasha kuba zamufata. Sha ni ikibazo pe, ni ikibazo. Ariko reka tunagerageza tubahamagare twumve. Ngiye reka maze ngende ndetse njye muri dushe, ubwo ninza kuva muri dushe ndaza dute ko tubavugisha twumve ibyari byo. Gusa nanjye ndi kumva umwana wanjye rwose ampangayikishije mugore mwiza. Papa Naomi iturize rwose uko nguko uhangayitse ngiye birakubye ndetse birakabije. Gusa wenda reka twiringire ko Imana hari ikibuze kuba yakora tukamubona. Gusa Fidere we yarirukatse ndetse ahita akagera kwa muganga. Gusa mu kugera kwa muganga rwose yaratunguwe dore ko yasanze ya mukobwa yari yagonze ari we Naomi rwose ari ugiye kuba wamwitaho. Ati Fide batuzaniye uyu mwana rwose yakoze agisida, gusa kigaragara cyo ashobora kuba yaviriyemo imbere. Rero abizi rwose mu bintu bijyanye no kubaga ndetse no kwita ku bantu niwe rwose ibyo ngibyo ubikora. Urabizi Simon ntabwo ari perfect cyane rwose, ntabwo ari mwiza cyane ku buryo twamwizera kugira ngo abashe kuba yabagwa n'umukobwa. Rero ndakwinginze kugira ngo umukorere surgery kandi ugiye nyine making sure rwose ko ari buze kuba yamera neza, kandi kigaragara cyo rwose uyu mukobwa twamupinye twasanze atwite. Ati sure yego rwose twasanze atwite, gusa situzi neza ko rwose uyu mwana twita ashobora kuba yavuka cyangwa se nyine bikigaragara cyo ashobora kuba hari buze kubonekamo muri buze gukira undi rwose agapfa. Ariko wenda hamwe n'Imana reka twizere kuri buze kuba wamubaga neza, ndetse wamara kumubaga rwose ibintu bikagenda neza ukabasha kuba bose wabarokora. Yego rwose mama ndabizi neza ko biri buze kuba byagenda neza, kandi hamwe n'Imana rwose ndamukorera surgery neza ndetse biri buze kuba byagenda neza. Nuko Fidere yatangiye kuba yakwita kuri Naomi kugira ngo arebe ko yabasha kuba yamugarurira ubuzima ndetse akarukora n'umwana we. Gusa Shade ndetse n'inshuti ye rwose Anje aho bari bakomeje kuba baganira ndetse bibaza kuntu rwose Naomi yababayeho. Ati se Shade ntabwo wari kwibaza kuntu rwose Naomi abayeho? Ati yego rwose ndi kubyibaza, ariko se nabikoraho iki? Ariko se wereka nkwereke, aho kugira ngo dukomeze kuba twahangayika ndetse tugira ikibazo twagiye kuba twareba kira kigoryi ngo ni Pasha, ko wasanga rwose Naomi yanagiyeyo bakaba bakiri kumwe. Atari ko yuke neza ko rwose Shadi cyagiye Naomi rwose atuhamagara tubwiye ko bose bamwihakanye ndetse natwe tukamwihakana. Ubwo se urkumva rwose yabagiye, kandi rwose Naomi nyabona afite umutima woroshye ashobora kuba yakiyahura. Ati no hoya rwose nabwo Anje sugatekereza gutya, rega kwiyahura mwana bari ubugwari. Ariko Shadi wambabariye rwose, njye suko mbitekereza ndetse sinako mbibona, ahubwo mba ntekereza ko kwiyahura nyine hari igihe rwose nyine hari ibibazo bikurusha imbaraga pe, ndetse ukabura n'umuntu wabasha kuba yakuganiriza. Kandi rwose urabizi neza rwose Naomi ntabwo twigeze tumuha umwanya ndetse kugira ngo tumuganirize. Rero uriko bashobora kuba yatekereje ibintu byinshi ndetse bitandukanye, ndetse akaba ko yakoze amahano, yakoze ibintu bitabaho. Kandi rwose kuba wariyamana n'umwuga akagutera inda ni ibintu bisanzwe nta birenze pe, ni ibintu buri wese byabaho. Shadi uretse ko Imana ikurinda ndetse ikakurengera, hari umunsi bwira udasambanye koko. Ariko se Anje byari ngombwa koko kugira ngo ako kantu kose ugashire mu iki kareka tukavuge ntabwo nari kumva koko? Gusa wenda reka dutekereze kameze neza ndetse ko Imana yamurinze. Gusa nyine umva nkubwire Anje, reka tugende ndetse tucyo kuba twabasha kuba twareba Pasha. Gusa tugarutse kwa mama Naomi yararindiriye ndetse umugabo wava muri dushe. Gusa mu kuva muri dushe ntiyarindiriye ko umugabo we rwose yambara, dore ko yari afite agahinda k'umwana we.
ati papa Naomi wavuye muri dushe se? Ariko mama Naomi nawe rwose uransetse, uri kumbaza ibintu rwose kandi nawe ubizi neza kandi ubiruzi. Yego rwose navuyemo, ahubwo byaba byiza nyine byaba byiza tugiye rwose tukareba ukuntu tubikoraho. Papa Naomi ubwo se turagenda tujyaye, twavuganye gukorega turi buze kuba twahamagara babavandimwe ndetse na za nshuti za Naomi tukumva ko rwose baba bari kumwe basi. Ati nyine byari kuba byiza boze ndetse tukajya kubareba iwabo kuko ndi kubona ibintu byanjye rwose umwana wanjye sinzi. Erega uko byasa kose Naomi nubwo yananiye ndetse agakora ibintu by'amabara nka biriya, ntiwirengagize ko rwose ari umwana wanjye. Ni umwana wanjye kandi nkunda cyane pe. Kandi urabizi rwose Naomi yari umuhanga ndetse yaniyitagaho cyane pe. Sinzi rero ibyaje kumubaho, sinzi ukuntu byaje kugenda. Ariko reka tugende ndetse tujye kureba bari abavandimwe ndetse twumve ibyari byo. Ubwo ngubwo turaza kuba twabimenya. Reka papa Naomi we ntabwo uri kumva ikibazo, ubwo se turagenda tutanabahamagara, dushobora gushika yerega ntitunababone. Okay basi banzo bahamagari. Gusa barakwereka Pasha aho yari ari ndetse ari kumwe na za nshuti ze bakomeje kuba baganira ndetse mu kuganira rwose bamuzi icyo yakoze rwose. Atase Pasha rwose duheruka kutubwira ko rwose Naomi yaje kukureba ariko ntiwigeze utubwira ndetse ngo turangirize byarangiye gute? Ese mani yari yese nabwiye ko Naomi namuteye inda, ariko sinzi neza ko rwose ari nanjye wayimuteye. Ariko se bro, se wari kutubwira ngo rwose Naomi niwe muntu wa mbere babonanye? Ati rwose ninjye muntu wa mbere twabonanye, ariko se kwa twarabonanye bivuga ko nyuma yaho nta wundi muntu bigeze babonana? Shabro kuko ntujya ukura pe, iteka rwose ufite ubugoryi. Ndabizi neza mani nawe uri umuntu mukuru ndetse uratekereza, se ubwo uri kumva rinde baba barabonanye we? Tawe mana ahubwo ndatekereza wagakwiye ko wamuzana ndetse ugashira umwana mu rugo rwose. Nta mahirwe n'umugisha ko wari wabonye umukobwa muzima rwose muri iki gihe, urabizi neza ko bigoye pe. Rero numva bakabashije ko bamuzana bwo mukabano akaba umugore ndetse nawe ukaba umugabo. Ariko bavandi mwajye mureka kunsetsa ko kubuse ndamuzana ngenda muzana muri kubona nishubuye. Ariko Pasha ushaka kuzazana amahembe, ushaka kuzazana tubwira ikintu ushaka kuzazana ubwoya ku rurimi. Ariko muri ibi biga rwose ushaka kuzazana ubwoya ku rurimi. Hoya bavandi rwose ntabwo nditegura ndetse ntabwo ndaba ready yo kuba nazana umuntu rwose kugira ngo tubane. Gusa wenda reka ntekereze ndetse niringire ko ushobora kuzazana umugore, gusa ninazana umugore rwose mba numva nawe matandi mu bitekerezo. Cyakora rwose abahungu bose, ariko sinavuga ngo twese turi kimwe kuko ntabwo njye nahuza ubugoryi nawe pe. Bamwe ufite ubugoryi bwinshi cyane. Ariko bro waretse ibyo bintu mani. Ndabizi neza mani nawe ibyo bintu byakubaho ndetse nawe bikubayeho niwe wajya wakumva uburemere bwabyo. Erega nanjye sinari inkunze mani ndetse sinari mbikunze kuba uriya mukobwa namutera inda. Ntabwo wari ubikunze kubera iki se wagiye ukamanukiraho ndetse ugakora amabara yose ntunakoreshe kondomu basi kugira ngo mwirinde? Hoya bro erega nawe uri mwabira ibyo bintu ntabwo bitekereza. Aho niho ubera injiji ndetse ukabidebi. Ibyo bintu wagakwiye kuba warabitekereje mbere yuko rwose ubonana n'uriya mukobwa, kuko ikigaragara cy'uriya mukobwa arankwemukye ndetse amwiciye ubuzima. Ese basi ari hehe? Erega bro yaje kundeba ndetse ndamwihakana mani ndamushwishwiburiza, namubwiye ko ntamukeneye. Yaje hano azanye amabage ye, gusa mu kuyazana nyine naramwirengagije ndetse nta nicyo nabashije kuba namufasha rwose. Naramwirukanye ndetse mwirukana nabi, gusa yaragiye nanjye ntangiye kubitekerezaho nkumva ko nakoze ubugoryi. Ntangiye kubitekerezaho kumva ko wakoze ubugoryi, gusa uridebe ntubuza kimwe. Gusa uri gutekereza ku kiko nta n'isoni ugira. Gusa barakwereka rwose mama Naomi ndetse na papa Naomi baragiye ndetse mu kugenda rwose bajya kureba babavandimwe ndetse na za nshuti za Naomi, dore ko bari bamaze kubahamagara ndetse babemereye ko rwose bari mu rugo. Nuko baragiye ndetse mu kugenda bashitse kwa Shadiya. Gusa Bashadiya bari bafite ubwoba bwinshi cyane dore ko batinyaga papa Naomi. Ati se Shadiya umeze gute mwana wanjye? Ati ni sa rwose papa Naomi mwebwe se mumeze neza? Ati yewe ntakumera neza rwose, ahubwo reka tubabwire ndetse n'icyari kituzanye nta mpamvu yo kuba twabitindamo. Rwose murabizi neza rwose Naomi byamubayeho, ashobora kuba yaratwise. Sinzi niba yarabibabwiye ariko ndahamya neza ndashidikanya ko atabibahisha kuko ndabizi ko muri inshuti ze ndetse inshuti ze za mbere. Ati yego rwose papa Naomi turi inshuti ndetse cyane. Okay niyo mpamvu rero twamubuze, murabizi kuva ejo nyine twamubuze ntabwo turi kumubona pe. Kuva ejo ntabwo turi kumubona, yaje mu rugo nyine atubwira ikibazo cye ndetse atubwira ko bamuteye inda. Gusa ntitwigeze tumwumva ndetse ngo tumuhe agaciro. Ntabwo twase ko tumubura ndetse turamubura burundu pe, na nomero ze ntabwo ziri gucamo. Niyo mpamvu twaje kugira ngo basi tubabaze nimba ari ahangaha tubashe kuba twamucyura ndetse tumujyane mu rugo pe. Basi to making sure ngo yanakanga ko tujyana mu rugo, ariko tumenye ko basi ameze neza kuko turi kumva duhangayitse cyane. Nuko aje yese kahaguruka ndetse ahaguruka afite umujinya n'uburakari bwinshi cyane.
Ariko papa Naomi rwose ababyeyi muransetsa, ubu mufashe umwana muramutereranye ndetse muramujugunye, amaze kubabwira ikibazo cye ndetse ababwira ko yagize si n'ibyago ahubwo yagize umugisha arasama. Erega papa Naomi si buri mugore wese rwose ubasha kuba yasama inda, kandi si buri mugore cyangwa si buri mukobwa wese ugira imbaraga zo kuba yakemera kurera umwana amaze kuba yamenya neza ko atwite. Rero mwari mugize amahirwe ndetse mwana bahesha ishema ndetse amakinga shwa. Sinzi nyine kuntu nari kubasha kuba namwitura pe, uriya mwana ahubwo njye numvishije arenze, yanze kuba yakuramo inda ahubwo nyine yemera kuba yakakira inshingano ndetse agira n'imbaraga zikomeye zo kuba yabibabwira. Ariko se mwakoze iki? Bwira ikintu mwakoze kirenze ndetse cyatumye rwose. Niki mwakoze? Nishimwe se? Niki mwakoze? Mwaramushimiye se? Mwaramwumvisha se basi mu muha time? No, nta kintu na kimwe rwose mwigeze mukora, ahubwo icyo mwakoze mwaramushwishwirije ndetse muramwirukana mumwereka ko ntacyo amaze mu buzima bwanyu. Cyakora rwose si muri ababyeyi pe, nabwo sinavuga ko mutari ababyeyi gusa muri nyine sinzi uburyo nabivuga gusa papa Naomi, nari nzi ko uri umubyeyi gusa ibyo bintu sinabigushimiye pe. Yego rwose Ange, ibintu uvuze nibyo ndetse ndabyumva kandi nta nicyo nabirenzaho pe, kuko ndabizi rwose Naomi yagaragaje ubutwaye kuba yakemera rwose ndetse akabasha kuba yatubwira ko basi atwite ndetse ntanabasha kuba yafata umwanzuro wo kuba yayikuramo. Ariko ndabyemera amakosa yose nayacu pe, njye na mama we ntabwo twabashije kuba twamwumva. Ariko basi nimba ari hano ndabinginze kugira ngo mumuzane ndetse tujye mu rugo tubashe kuba twamuganiriza ndetse tubashe kuba twamuba hafi, tumwiteho nk'umubyeyi wese utwite. Sawa nyine mumwiteho nk'umubyeyi wese utwite. Rero Naomi ntabwo ari ukubabeshya ndetse si no kuvuga, natwe twamubuze pe, twamushatse twamubuze, ntabwo turi kumubona, situzi ahantu yagiye. Atahe ese ndi kumva wivugisha ubwo bugambo basi nkagira ngo barananduse basi araza murabana, kumbe namwe mwana mushwishwuje mumwereka ko ntacyo amaze ndetse muramwirukana aragenda. Ase mwe muri inshuti nyabakira, mwe muri inshuti zihe rwose zitabasha kuba zakita ku inshuti zitanaho. Ubwo ngege navuga ko rwose mumaze iki, mumbwira ikintu mwaba mwaramariye Naomi. Nuko Shadia nawe se kavugira hejuru ndetse avuga rwose bigaragara ko nta discipline yari abishizemo. Atariko ababyeyi murasetsa, ubwo uri kumva nta n'isoni ufite rwose papa Naomi. Ase bakoni iki cyabahaye kuba mwantinyuka rwose, muyoboye ko mbakuriye ndetse ko ndi umubyeyi wanyu, muzi ko nababyara mwese. Erega papa twanze ko rwose watubyara, ariko rwose n'umuyobozi w'igihugu yarabivuze neza ngo iyo utihesheje agaciro ntawe ukaguha. Rero nimba utarihesheje agaciro ngo ubashe kuba wakubaha igitekerezo cy'umwana wawe ndetse wumve neza ko atwite ubyakira, ubashe kuba wamurera, twe turi bande kukubaha. Ndetse natwe rega inkondo iva ku gicumu papa, natwe twakurikije ibyo mwakoze. None se niba mwarafashe umwana mukamwirukana ndetse mukamwereka ko ahubwo reka tureke kubitindaho. Rero mwihangane, natwe ntitwabaye inshuti nziza ndetse turabyigayaho, gusa ubu ngubu rwose ntabwo tuzi ahantu rwose ari, ahubwo twigurira dufite gahunda hari n'ahandi hantu tugiye kuba twajya. Rwose turabinginze kugira ngo byaba byiza nyine tugira ndetse tukajyanirana tukajya aho tugiye kujya rwose, namwe mukakomeza inzira yanyu. Gusa rwose turakomeza dushaka wenda hari turi buze kuba twamubona, ariko byibura Imana ifashe ntihagire ikintu kiba cyamubayeho pe, kuko hagize ikimubaho ndakeka neza ko Imana itazatubabarira. Uriya muriro rwose bavuga w'ikuzimu natwe twazawota. Wenda reka twizere ko umwana wanjye nta cyamubayeho pe, kuko hagize ikimubaho sinzi ko nanjye ubwanjye nakibabarira. Ntabwo wakibabarira nyine, ntabwo wakibabarira. Rega papa Naomi ibintu mwakoze ntabwo ari byo, ariko reka tubareke ndetse tugende. Ubwo nyine turakomeza dushake ndetse dukusanya amakuru, turaza kuba twamenya neza rwose aho umwana wanyu ari, dore ko twese twakoze amabara ndetse tugakora amafuti. Nuko mama Naomi yari yacecetse ndetse yari yaryumyeho, gusa yumvishe ko bagiye kuba bagenda yahise kababaza ati ese Shadi basi mwabasha kuba mwamenya rwose umusore wateye uriya mukobwa wacu inda? Yewe ibyo byo rwose natwe ntabwo tubizi neza rwose, ntabwo tuzi umuntu wamuteye inda. Erega uriya mukobwa wanyu nubwo ibyago byamugwiriye, ubundi ubusanzwe ntabwo yajarajaraga mu basore. Cyakora Imana nayo ukuntu ikora rwose, wa mugani wa muririmbyi nibwo bumana bwayikora uko ishaka pe. Mba nibaza kuntu nta kibazo twagize ngo dutwite cyangwa ariko umwana w'inzirakarengane, umwana w'umuziranenge wiyubaha ndetse wihesha agaciro yagerageza rimwe gusa. Biriya bintu rwose ntabwo bigira, sinzi nyine pe, nta mwera ndetse ntawe bigira nyine, sinzi nta kondisiyo bigira pe, kuko rwose Naomi n'ubu sindabyiyumvisha ukuntu yitondaga. Ibaze ko tutazi na boyfriend we, ariko nyine ibyago byaramuzi, ubu si tuzi n'uwamuteye inda pe. Nuko se kavugira hejuru cyangwa umwana wanjye bamufashe ku ngufu? Ati no, aho ribeshye rwose umubyeyi ntabwo ugeze bamufata ku ngufu, bari mukoze gutekereza kure, gusa icyo kintu mutekereje ntabwo ari cyo pe. Sawa narigize ngo bamufashe ku ngufu nshora urubanza. Ubwo se papa Naomi ko nta n'isoni ugira washora urubanza uvuga gutera,
umwana wawe bamufashe ku ngufu bamutera inda araza uramwihakana. Yewe ihangane mubyeyi kuko nabo washira urwo rubanza bakugaya ndetse bavuga ko uri umubyeyi gito. Kuko wanamugane gusa nyine si ngombwa ngo munyibutse ko ndi umubyeyi gito cyangwa se ko ntubahirije inshingano zanjye nk'umubyeyi. Basi nimundeke ndetse mumpa akanya gato rwose nitekerezaho pe. Oya nta mpamvu yo kuguhera akanya mu nzu yacu, ahubwo dusohoke tugende neza tubashe kuba twagira umuntu tujya kureba. Atariko ntabwo mwigeze musubiza ikibazo cyanjye rwose, ntabwo mwigeze mugisubiza pe. Yo mama Naomi wihangane rwose ntabwo twabashe kuba twagisubiza kuko umugabo wawe rwose yaseka aterera hejuru. Ariko ukuri guhari nuko tutazi rwose umuntu wateye Naomi inda. Gusa wenda hari akiba tumuzi byari kuduhesha amahirwe ndetse bikaduhesha amahoro tukamenya neza ko rwose wenda ari hari. Ati yes nta kibazo rero reka tugende ndetse mugire ibihe byiza turakomeza dushakashake ubwo ndani tuza kuba twamenya amakuru turaza kuba twababwira. Ati ntimugire ikibazo rwose twe turaza kuba twabimenya ndetse nyine turababwira mbere yanyu kuko turi buze kuba twamenya ahantu rwose ari kuko turabihamya neza ko nawo ahantu ari ndetse natekanye. Atahasha simbizi neza gusa nge nka nyina w'umwana ndi kumva mfite ubwoba sinzi umwana wanjye nimba ameze neza kuko nkuko mubivuga. Gusa baye ameze neza byaba ari umugisha ndetse nashimira Imana ariko ubusinzi pe. Nuko mama Naomi yahise kagenda ndetse ajyana n'umugabo we. Ati se shadi kubera icyo ubeshye bari ababyeyi. Ariko Ange nawe rwose uransetsa. Ubuse mbwira impamvu nimwe rwose yatuma tubwiza bari ababyeyi ukuri. Ndetse twifate tubabwire ngo umwana wanyu umuntu wamuteye inda ni Pasha yaramwihakanye. Warabizi neza ko Pasha yamwihakanye kandi rwose nta kindi kintu twakora. Ahubwo reka tugende ndetse tujye kwa Pasha wenda turagenda dukusanya amakuru turamenya n'ahantu rwose yabashije kuba yakerekera. Naho ubu ngubu rwose none hasinzi pe sinzi ariko reka tugende tujye kwa Pasha kuko ntabwo twari kujyana na se ndetse na nyina kakanya. Turabizi neza Pasha yahita akatuyobera gura mujama ni ikirara ni nayo mpamvu rwose gusa ni ikibwa yihakana umwana mwiza. Cyakora ibihugu ntibizi kubonwa ndetse ngo bitekereze birebe neza bimenye umuntu rwose ufite akamaro ku buzima bwabyo. Rero kizagenda kizana igikobwa cy'icyoye cyarandamutse kandi gisubiza umwana muzima ngo nuko yatwise. Sha nabandi bahungu rwose banyumvireho pe. Nugira amahirwe ukabona umukobwa muzima ujye umugumana kuko rwose ushobora kurindira ndetse ukarindira abandi bikarangira uhiye. Wase kandi shadi ibyo ngibyo si ngombwa twigendere bana bumva bumvise. Nuko Shadia ndetse na Ange bahise ko bagenda ndetse mu kugenda rwose bahise ko bagenda bajya kureba Pasha. Gusa tugarutse ku ruhande rwo kwa muganga rwose bari kuvura ndetse bari kwita kuri Naomi kugira ngo bashe kuba bareba ko rwose yagarura ubuzima. Nuko Simon rwose ahise kabaza Fidere ati se Fide ko mbona rwose byaguhangayikishije uri kubona rwose uyu mukobwa ari buze kuba yakira. Sha simbizi Simon simbizi rwose pe kuko ndi kubona neza ikigaragara cyashobora gukira wenda ariko uyu mwana we rwose sinzi ko ndibuze kuba namurokora. Kuko rwose umwana utaranuzuza ukwezi kumwe mu nda sinzi kuntu namurokora pe biragoye arabizi neza umwana batariforuma rwose pe niyo mpamvu ndi kubona biribuze kuba byagorana. Gusa ikigaragara cy'uyu mwana ashobora kuba ataribuze kuba yabaho ariko wenda reka twite kuri uyu mubyeyi ndetse turebe ko yaza kuba yamera neza ariko wenda tuzamusobanurira nta wamenya. Sha nta kibazo rwose Fide komeza ugerageze rwose turebe ibyo ari byo. Ese nta n'umubyeyi uraza hano? Hoya rwose Fide nta mubyeyi uraza ndetse nta n'umwe mu muryango w'iwabo uraza rwose. Ni abanyamahirwe wenda ikizima nuko uyu mukobwa rwose amaraso yatabaye make mu mubiri. Naho iyo aba make rwose tukabura umuntu umuha amaraso wabwinaze ndetse aba yapfuye rwose. Ati yego rwose turabyumva aba yapfuye ariko Imana nyine ikomeje gukinga akaboko. Gusa ndi kubona rwose uyu mukobwa ari umunyamugisha pe. Ati se ni umunyamugisha gute kandi Fide? Nyine nkurikije kuntu namugonze ariko ndi kubona ari buze kuba yabaho kandi namugonze nabi rwose pe. Wenda ikiri buze kuba cyabaho ntabwo yabo nyine ari buze kuba yahomba umwana we ariko yari buze kuba yabaho pe. Nta kibazo Fide nakanguka tuzabimusobanurira ndetse azabyumva. Nuko Pasha akiri mu nzu yiwe yagiye kumva yumva rwose abantu baramukomangiye gusa mu kumukomangira ari kumwe n'aba bashuti biwe. Ati Pasha ko bagukomangiye aho se ribije kuba yagutwara? Ati hoya da subwo ribe yabije kuntwara gute ko mbizi neza ko rwose Naomi yari yujuje imyaka. Erega Naomi ni mukuru umwana uzi ko afite imyaka 22. Ati none ko bafite imyaka 22 ufite 27 urumva bimaze iki? Urumva utari ikigo gikumurusha? Ati se bro kandi we kuba utangiye kubizana ibintu byo gutokana. Erega nda n'ubusi ndabyumva Pasha ikigo ry'Imana ko ufite imyaka 27 warangiza ugatera umukobwa inda ntiwi tufata inshingano mani warangiza ukamwirukana shuri ikigo gusa. Oya bro ikisigiye cyo gutukana mani reka dufungure ndetse turebe umuntu uje kutureba wenda turaza kuba twabivuga ibyo ngibyo nyuma rwose babashije kuba bagenda.
nuko yahise kafungura, ndetse mu gufungura yasanze rwose ari za nshuti za Naomi. Gusa rwose mu kwinjira binjiye bamurakare ndetse bamutuka cyane. Ati se Shadia kuri kuntuka kandi nkoze iki? Atari ko shuzi kuri ikigoryi wa musore we, no kukubona ureshya gutyo gusa mu mutwe n'ubusa nta kintu kirimo n'amazi yiyuzuriyemo gusa. Ase kandi ese wajya ucisha make kuko mbwira na n'ubu sindumva ikosa rwose nkoze ryatuma untuka gutyo. Nasa aho bera ikigoryi nyine wamenya gute amakosa wakoze. Okay, ntabyo nshaka kuba natindaho ndetse no kubivugaho cyane. Mfashe umbwire Naomi arihe ko ntari kumubona? Naomi nizere kuri mu gikoni. Ati no wisakuza rwose Naomi ntawe uri mu gikoni. Ati brothers Naomi ntawe uri hano. Ati oya sha Naomi ntawe uri hano kandi tuhamaze agahe rwose Naomi ntabwo twize tumubona. Ati okay, none ubwo atari ahangaha rwose ari hehe? Pasha uko Naomi atari hano muri salo, katari no mu gikoni cyangwa ari muri dushe? Ati no ntawe uri muri dushe, araryamye se basi. Ase wajye wumva rwose ntawe uri muri iyi nzu Naomi. Okay, wamushize ko mbizi neza ko yaje kukureba ejo ndetse aje kukubwira ko amutenda, cyakora uri ikigoryi musore. Okay, ntari ndabyemera basi ndi ikigoryi ndetse cyane, ariko si ngombwa kugira ngo binyibutse rwose kuko ndabyibuka ndetse ndabyibuka neza cyane. Ati okay, noneho Naomi ari uri ikigoryi uridebe. Ese wewe buriya wumvaga nta soni ufite kuba wakirukana umukobwa? Ariko sina ngombwa kubitindaho ndetse ngo mbivugeho, ahubwo nyerekana Naomi arihe ko ndi kumushaka. Sha Naomi nyine namushatse nanjye namubuze. Tuvuze? Ati of course namubuze rwose, namubuze, ntabwo nigeze mubona pe, ntabwo nigeze mubona. Gusa mperuka muhakanira ndetse mubwira ko ndashaka ko twabana, dore ko yari yazanye ibikapu bye. Nyine yari yamaze kuba yambwira ko atwite. Sha umva nkubwire rero bro, uri ikibwa. Sha nyine gusa Imana nyine ijye bababarira mwa basore mwe mutera inda mwamara gutera inda mukiyakana abakobwa, ariko uzi neza hari ikintu utazi ndetse utabasha kuba wasobanukirwa. Ekese kandi Shadi uzi ko uteye umukobwa inda, wa mukobwa amara kumutera inda akaza kubikubwira ndetse yabikubwira ukamushwishwiza ukamubwira ko rwose iyo nda mugomba kwikuramo. Uzi ibyaho ukoze ikuntu bingana, noneho byarangira none wa mukobwa akiyahura cyangwa agakora yandi makosa, cyangwa se akakumvira rwose, yamara kukumvira yandi akayikuramo nawe. Bro urabizi neza ntabwo mwabanye, already wamaze gukora icyaha, mwararyamanye. Icya kabiri, umukobwa aje kugana kuko ndabizi neza rwose aje kugana ndetse ukamwemerera ko mujye kuba mwabana. Ndabizi ntabwo yatekereza rwose kuba yakuramo inda kuko ndabizi rwose arazerera ndetse akabwira iwabo ndetse akababwira ko atwite ndetse n'inshuti ze. Abo bose iyo bamutengushye agaruka kuri we wamuteye inda kugira ngo basi arebe ko wamwemera ndetse ukamuha amahirwe mu kabana. Byumva rero iyo umuhakaniye ufatanyije na shitani ku mugambi mu baba bafite kugira ngo wa mwana rwose mumuvutse ubuzima. Icyo si icyaha cya kabiri umaze gukora. Noneho icya gatatu rero ndetse kinarenze, nuko umutegeka kuba yayikuramo. Ndabizi neza abakobwa benshi ntabwo babyemera, hari n'ababyemera rwose bamaze kuba batumuco, ariko urabizi rwose iyo amaze kuba yayikuramo rero. Ndetse reka ndeke kwiruka aho nirukanse cyane pe, ndashaka ngo ngusomere ndetse ubyumve neza kigoryiwe ngo ni Pasha, no kukibona n'ibyanwa gusa ariko ubwenge ntabwo hari. Tekereza noneho wamaze kumubwira akayikuramo arabyanze. Icyo si cya gatatu umaze gukora, uramuhatirije ndetse umwumvishije kuntu rwose namara kuba yayikuramo muri buze kuba mwagumana nawe rwose, bitewe n'amarangamutima ndetse no kumva ko agukunda ntatekereze ko agiye kuba yakora amabara inda akayifata gutya akayinontoramo. Yishe umwana w'umuziranenge, uri kubyumva, ndetse n'ubuzima bwe bugiye kuba bwahangirikira. Yitwa mama nyakwigendera. Uri kumva wakibwa we, warangiza ukagira gutya nawe ukamwirukana ndetse ukamwanga ukamwereka kutamushaka. Pasha muri ibyo byose rero ikintu wakoze ni kimwe, wateye inda, maze gutera inda uhakana umukobwa, uramwishwishwiburiza, ubu ntuzi n'ahantu ari. Umva bro, nihagira ikintu kiba kuri mwana w'umukobwa uzabyicuza ndetse ntabwo tuzigira tukubabarira. Tuzakora ibishoboka byose kugira ngo bino bintu biryohe. Erega imyaka ufite n'ubwenge ufite ntabwo bihwebwa, uri kibwa gusa. Reka twigendere anje, twigendere, cyangwa nawe hari ikintu ushaka kuba wamubwira. Ati hoya njye sinyavugana n'ibigoryi, sinyavugana n'abasore b'ibigoryi rwose. Ati okay twigendere rero, ndumva ntacyo twaba tukivugana n'iki kigoryi. Nuko baragendetse mu kugenda bagiye babaza mu mihanda hose, babaza niba nta mukobwa baba barabonye. Gusa bagendaga bitwaza ifoto ndetse berekana rwose, gusa ko bagendaga berekana nta n'umwe wigeze ubabwira ko yigeze abona rwose Naomi. Gusa se wa Naomi yaragiye ndetse mu kugenda rwose ahita akabaza mama Naomi ati se mama Naomi urabyumva gute rwose dutanze amatangazo kuri radio ndetse tukavuga ko rwose twabuze umwana wacu?
ariko papa Naomi urabizi neza rwose icyubahiro ndetse n'ishema ufite nawe nk'uko ubyivugira, hagize rwose ibintu nyine urumva kuba watanga itangazo kuri radiyo bazakurikira, kandi rwose na polisi iri buze guhita kibizamo. Kumva rero nimba iri buze kuba yabizamo nta kindi kiri buze kuba cyaba rwose pe, barakubaza ndetse bakubaza kantu kandi rwose ninde waza kwishimira. Ndabizi rwose hari n'abapolisi b'ababyeyi rwose, kuko urabizi abapolisi bose si kari urubyiruko, baraza kuba babikugayira, kandi urabizi rwose inshingano ufite rwose uri umuntu urenze, uraza kuba wasiba, kuko ikintu twose twamaze kuba twakora cyo nigaye ni amafuti pe. None tubigenze dutese, reka dutegereze nyine turebe wenda niyashira iminsi nk'ibiri cyangwa itatu tutaramubona, aho turaza kuba twamenya ndetse turebe neza tumenye ibyo ari byo, ariko ubu rwose twaba twihuse, reka tube tubiretse. Ati okay, ntayibi rwose mugore mwiza, reka nkwizere gutyo. Gusa barakwereka Shadia ndetse na Ange bakomeje kuba bashaka, gusa bageze ku muhanda ndetse bashika handi rwose Naomi bamugongeye. Gusa mu kwashika bahasanze abapolisi ndetse n'abandi bantu benshi bari kuvuga ku mukobwa rwose waraye ugozwe. Gusa nabo umutima wahise kukomanga ndetse batangira kwereka abaturage bari barahonga amafoto ndetse babaza ko yaba ari Naomi. Gusa bose baratungwe ndetse mu gutungurwa basanze rwose Naomi ari we babashije kuba bagonga. Nuko Shadia yahise katungurwa, gusa mu gutungurwa yahise kahamagara ndetse ahamagara mama Naomi. Atese mama Naomi wamenye ko rwose Naomi ejo bamugonze mu ijoro ryashize? Ati what papa Naomi, tuzi ko Naomi baraye bamugonze. Gusa kwa muganga aho rwose Fidere yakomeje kurwana n'ubuzima bwa Naomi, gusa Naomi yaramukijije, ariko umwana we ntabwo byakunze kamukiza, dore ko byarangiye rwose Naomi ari ukize, naho umwana we he rwose ubuzima bwe bwarahagendeye. Igice cyacu cya kabiri nahangaha kirangiriye ku inkuru y'urukundo yacu ya Naomi ndetse na Fidere. Kwibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel ya Davy Rwanda kugira ngo ukomeze gukurikirana ndetse ukora na share kugira ngo n'inshuti zawe zikomeze kumva iyi nkuru. Imana ibarinde.